Amenya intama ze zose, nazo zikamumenya. Iyo azihamagaye, zumva ijwi rye zikamukurikira. Aziyoboza ubuntu n'ubugwaneza. Iyo azihamagaye, zumva ijwi rye zikamukurikira. Aziyoboza ubuntu n'ubugwaneza. Aziragira mu cyanya cy'ubwatsi butoshye, azuhiza amazi meza, amazi avutse. Ntacyo zitinya, ntacyo zikanga, ziguwe neza. Inkoni ye n'ishyimbo ye birazihumuriza. Aziragira mu cyanya cy'ubwatsi butoshye, azuhiza amazi meza, amazi avuze. Ntacyo zitinya, ntacyo zikanga, ziguwe neza. Inkoni ye n'ishyimbo ye birazihumuriza. Yesu we. Wima mu mukumbi w'Imana, umwungeri araguhamagara. Ayiwe. Garuka mu mukumbi w'Imana, umwungeri araguhamagara. Ayiwe. Wina Yesu we. mukumbi w'Imana, umwungeri araguhamagara. Garuka Ayiwe. mukumbi w'Imana, umwungeri araguhamagara. Wina Ayiwe. mukumbi w'Imana, umwungeri araguhamagara. Garuka Yesu we. mukumbi w'Imana, umwungeri araguhamagara. Yewe, muri aho? Yesu ashimwe. Yewe, murakomeye? Mana yanjye, muri aho, muri aho, mumeze neza? Yewe, reka dore rwose sha nsanze muri kuririmba. Mana, ndafashijwe ni ukuri. Yewe, mwamenye kuririmba ni ukuri. Oh, Imana ishimwe ni ukuri. Yewe, amakuru se bya kino gihe bimeze bite ma? Biragenda. Bimeze neza, ubuzima muba mubona nta kibazo. Uwo Yesu twakurikiye azadushoboza. Haleluya, haleluya! Uwo Yesu twizeye, ibikomeye azagira gute? Azabikuraho. Uwo Yesu twizeye azatuneshereza iki? Intambara. Yewe, ngani mukomere rero. Yewe, nawe uraho? Mana, ndikumva usigaye warakiriye agakiza, agakiza kakugezemo. Abo bantu rero bahamya Yesu Kirisito ni bo we ashaka ko bamukunda. Yewe, dore ndafashijwe. Oh, ndafashijwe ni ukuri, ndafashijwe. Yewe, hari umuhungu wanjye rero dusengana, reka nze ndebe ukuntu asigaye yitwara. Yewe, urakomeye? Yewe, turakomeye. Yera, akaba rero abo bantu bakubwire ku by'ijambo ry'Imana, bo bamaze kwakira Yesu mu mutima wabo, baramwakiriye Yesu, baramwakiriye. Ibyo bintu uzanyemo ntabwo ari byo. Ngaho nimuganire rero. Amakuru ajya abarambwe musengeraga mu bapende. Muri Karuvari pe. Tembe. Kabisa. Buriya ngo kwa kiriya cyumweru nzaba naje kubabera umushyitsi, ariko barambwiye ati ngo muratekaga. Iyi uzaze rwose, ibiryo byashyitse bihora bihari rwose. Uzaze, uzarya uzahaga. Wana, ibiryo aba ari sawa, ariko rero nubwo ndi kuvuga ibiryo, ariko muvuge ijambo ry'Imana numve. Akira Bibiliya, musomera ijambo ry'Imana rimufasha. Ijambo riri kudufasha muri iyi minsi. Oh, Yesu Kirisito shimwa. Ijambo riri kudufasha muri iyi minsi ni ijambo turi busange muri Zaburi 119, umurongo wawo wa mbere. Nzagusomera umurongo umwe gusa nyine kugira ngo ushobore kubana n'Imana muri iyi minsi mu bigeragezo biri buze kuba biri kuguhiga, kugira ngo ubone uko witwara. Haleluya. Wihangane kugira ngo Imana ishimwe. Amen. Amena. Amen, haleluya, haleluya! Amena. Yesu ni umugabo. Ni umugabo. Umutwe w'amagambo uratubwira ngo amabwiriza y'Uhoraho. Vuga cyane. Amabwiriza y'Uhoraho. Amen. Reka dusome mu izina rya Yesu ngo hahirwa abantu b'indakemwa mu migenzereze yabo, bagakurikiza. Amategeko y'Uhoraho, Imana ishimwe. Amen. Ijambo ry'Imana riri kutubwira ngo hahirwa ngo umuntu utaba ukekwaho ko ari umuntu nyine ugenda atuburira abandi bantu bagenzi be, ahubwo ari umuntu ugenda uvugisha ukuri, kugira ngo Imana aho yamusanga hose, mu kibazo waba urimo, mu kigeragezo, ku buryo waba uri kugenda, Imana umunsi wose yaba igushyira igasanga utunganye. Ubwo rero kubera ko turi kukubwira ngo umutwe w'amagambo ngo uravuga ngo amabwiriza y'Uhoraho, birasaba kugira ngo uzajye wumva ijambo ry'Imana cyane, ugire uko ugenda utandukanye n'uko uzaba uri umukristo, uba utandukanye n'umuntu wo hanze aha ngaha, kugira ngo izina ry'Imana rishimwe. Iryo ni ryo jambo nakubwira uyu munsi. Imana ihabwe. Oh, haleluya. Amen, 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 amen. Mureke rero ngewe aka kajambo karamfashije. Babyinire se? Tubyiniye, nta kibazo. Kambabyinire, kambabyinire, kambabyinire. Ngiye kubabyinira rero akabyino kagiye gushimisha Yesu. Ngiye kubabyinira akabyino. Umva, ako kabyino ni keza pe. Ariko namwe munyunganire, mume ku mashyi yanyu, mume ku mashyi yanyu. Aho wose tugutera nk'akarimbo kitwa ngo iki? Ngo Yesu wanjye ndamukunda. Yesu ndamukunda. None wewe wanerera akahe gakorasi wumva kagufashije nanjye ku buryo kamfasha? Njye ndumva twaguterera akantu agakorasi kavuga ngo Imana iturebera aho tutareba. Yesu we! Ngo Imana iturebera Aho Imana iturebera aho tutareba. Imana we! Imana iturebera aho, Imana iturebera Ko mutari kumfasha? aho tutareba. Ayi. Imana iturebera aho, Imana we! Imana iturebera aho tutareba. Imana we, Imana iturebera aho. Imana iturebera aho tutareba. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Ayiwe, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutarebera. Ah, aleluya! Imana iri kuturebera aho tutareba. Mana haturebere, ni ukuri. Ariko Yesu twakurikiye ujya uturebera n'aho tutareba. Yesu twizera ujya uturebera n'aho tutareba. Haleluya, haleluya! Yesu ndamukunda, nawe uramukunda. Amahoro, amahoro, Yesu ashimwe.